Uno ukweda. Na garo mugora ugonda wana zana numbe iyo kamera. Yes. Mane gutaba. Ese kujinyika. Ahe nanga yo. Duko tugende. Macecetse mwaretse kutubangamira. Action wife za. Action wife. Action. Wone gera ngo izo meta bazitambutse bazituzanire tuzereka abageni bacu tuzihe abageni bacu zikore ibyo zikomba bikwiriye gukora uzifite yakihuta yego ma urakoze cyane action komeza wambitse meta nk'ikimenyetso cy'urukundo ngukunda kugeza igihe tuzapfira ako akireza ubuzuba kurugo neza ko mbona uri kutubwira nibyo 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 ngibyo dushimira abageni bacu dushimira abageni bacu neza meta pasta wanyu ukurikiyeho rero naho kugira ngo umugeni wacu nawe akora ikimenyetso nk'iki ngiki kugira ngo bigaragarire buri wese mugeni kandi wihangane no kunanirwa n'iki urabikora uvuga aya magambo wambitse impeta nk'ikimenyetso cy'urukundo haba mu bibi no mu byiza nzagukunda kugeza mpfuye rureba nawe nzaguca umutwe Nishimira aba bantu nishimira aba bantu asimunde simunde kigaba gikururuka mugore ama andi mabonye noneho twakomeza ibintu bikugenda biba byiza gira ngo muri kubibona ko ibintu bimeze neza umwanya ukurikiyeho noneho ngira ngo buri muntu wese yawumva abageni twababonye amaze kwiyerekana ngira ngo nawe mwababonye hari n'ibindi navuze turi bukomeze tugenda twumva abageni rero ikintu gikurikiyeho nicyo cy'ingenzi kandi gikomeye maze kwambikana impeta iki ni icyerekana ko mugiye kubana akaramata ubwo ikiriho ni ukwihanganirana itageze neza mu kumvikana nta kurakaranya ubu mubaye umwe umwanya ukurikiye rero twabwira abantu bari kamere bakihutisha icyo kunywa tukakira aba bantu tukanabishimira si ibyo mwabana kuki mutishimiye icyo kintu ari abika mbere mukomeza ariko mara yagaze uyu si umugore umwana wanjye ashatse ni umugore ni iki
aranywa njangwa aranywa na ruburu tuza mabuke namba yimeta mana mutsi uvuka gato di force tabona uzagotomera nese Mbega ndo gryo. Ndaryo se pete. Yo nakara umugore cyakoze none nakanda aranye bisana. Nisi na cyayo. Iba nabiragiye kubinywa se buriya koko. Mana mwana urapfuye nuko kuma. Harakuko tobera uya zarumira mu. Nange mamore ngo natanga. Nisi na cyayo.